Surround giving jumbles and women watch it in a day. Ah, not even, not even. Was Antin and Agaravu. Time stops when I'm falling for you. Kubasuhuza abakunzi ba Peruti Rwanda aho muherere mushe zitandukanye z'isi yose nkomeze mbifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'ibisanzwe ri Peruti Rwanda aho mbageze amakuru menshi bagiye atandukanye amakuru yibanda ku myidagaduro imikino ndetse n'andi menshi bagenda cicikana hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda tudatinze nakiye amakuru ababaje cyane ni breaking news na amakuru ababaje Joseph Habineza ambasaderi Joseph Habineza wabaye minisitiri w'urubyiruko umuco na siporo mu gihugu cy'u Rwanda akaba ari umwe mu bagabo bakunzwe cyane ubwo yari muri guverinoma yakunzwe n'urubyiruko ku rwego rukomeye cyane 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 abigaga muri kaminuza mu myaka y'icyo gihe ubwo yari umuyobozi w'urubyiruko umuco na siporo uyu mugabo wakunzwe cyane n'urubyiruko umugabo wakoze imirimo myinshi cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda muri ministeri muri guverinoma ndetse n'indi mirimo nshi gitandukanye amakuru atugezeho nuko yamaze kwitaba imana ni inkuru ibabaje cyane uyu mugabo akaba yaguye mu gihugu cya Kenya yaba yazize iki byagenze bite kugira ngo uyu mugabo yitaba imana ibyo byose byo giye kubagezaho muri iyi nkuru yose uko yakabaye ambassadeur Joseph Habineza wabaye ministri wa siporo n'urubyiruko mu Rwanda yitabye imana azize uburwayi amakuru yize bagera ku itangaza makuru avuga ko yabanje kujya kwivuriza muri Nigeria hava komereza I Nairobi muri Kenya ari naho yaguye mu cyumweru gishize Joe Habineza yari yavuganye n'itangaza makuru ubwo yizihizaga imyaka 33 rushinze yavuze ko yishimiye kuba amaze imyaka yose abana n'umugore we yagize ati iyi myaka isobanuye ibintu byinshi cyane ariko iby'ingenzi no gukundana no kwihanganirana Habineza Joseph yavukiye mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo tariki ya 3 ukwakira mu mwaka w'1964. Nubwo yamenyekanye muri politiki imbere yaho yabanje gukora mu bigo bitandukanye byigenga Joseph Habineza yakoreye Uganda rwa Henikeri I Kinshasa mu 1994 kugeza mu 1998 ndetse aza no kuba umuyobozi ushinzwe ikoranabuhanga muri Henikeni muri Nigeria mu 1998 kugeza mu mwaka 2000 yatangiye imirimo ya politiki mu Rwanda mu mwaka wa 2004 ubwo yaravuye mu gihugu cya Nigeria ahita agirwa ministri w'urubyiruko umuco na siporo icyo gihe bikaba byari bikomatanyijwe muri 2008 igice cy'urubyiruko cyahawe ministeri ukwayo ariko Habineza akomeza kuyobora igiswe icyo gihe ministeri y'umuco na siporo kugeza mu mwaka wa 2011 ubwo yeguraga nyuma yaje guhabwa inshingano nshya zo guhagarara u Rwanda muri Nigeria na Ghana kwa 24 Nyakanga 2014 yongeye kugaruka muri guverinoma yari yobowe na Anastase Murekezi nka ministri w'intebe asubira nanone kukuba ministeri cyangwa ministri wa ministeri w'umuco na siporo umwanya yamazeho iminsi 183 yonyine kuko ku gicamunsi cyo kwa 24 Gashyantare 2015 yarasimbujwe ngira ngo mukanya ndaza kubagezaho inkuru yose irambuye ku rupfu rwa ambassadeur Joseph Habineza wahoze ari ministri wamaze kwitaba imana aguye mu gihugu cya Kenya ariho yari yagiye kwivuriza nkuko nabibabwiye ndabategura inkuru yose irambuye yari breaking news mukomeze mubane nanjye ni Peruti Rwanda mbageza amakuru menshi bagiye atandukanye kwinjira muri politique buriya ni navuga ko byamfitiye kubera ko abwo muzi amateka mu gihugu cyacu amashyaka ntago yakunze kuba mahire ku bantu kuriyo ngiye numvaga politike nayo nshaka kujyamo nyuma rero iyi politike y'amashyaka menshi yatangiraga benshi bagiye bamwe muri za MDR ndajya muri PL ndajya muri PSD ndavuga ngiye ko nta mbisho politike dafite ntago nshaka kujya muri politike nakoraga icyo gihe muri Bralirwa nkora muri Bralirwa nkora nyinzi mu kinyo volleyball none mvaje bakazi kanje technique ICT ubundi nkakina volleyball ubundi nkataha umva bihagije nyuma rero ukuntu ibintu bigenda umuntu agenda mu nzira hari gihura n'ibintu titeguye intera mu zatumye ntekeza politike kwako nje nize gukora ikikorwa ngira ngo nshimisha abantu cyangwa impuzo n'abanyarwanda bose
naramwezo zibona ko ngo ngende mu gukorera RFPL baza ku kunteri wanje ndahunga ibintu byinshi ni histoire ndaryarugo byari 1994 genocide yaramaze gutangira oyi itari yatangira actually wagira ngo ninge batsatse kwikora ubwa mbere kora ko hari mu kwa kabiri kwa mbere kurangira kwa kabiri kwa 1994 cyo gihe nibwo navuze ntari korera ibintu ntago byoroshye nabwo yango umuntu aguma ngaha atazahagaze cyangwa iki reka ngiyewe noneho ngiye gushaka umutekano wanjye muri FPL icyo kintu ni iki wari wakoze gituma ni match ya volleyball nakoze yahuzaga abana b'inyamirambo niho nakuriye twakinanye volleyball n'abana baravuye ku murindi kuko abenshi bari bari muri FPL muri kipe FPL ya volleyball n'abantu twatwaratsinye tuziranye ndavuga rero kugira ngo n'amahoro yarusha aramaze gusinywa mu kwezi kwa 8/93 tubihuze kabyina match ya volleyball n'umuntu basabane bongeye kumvikana abanyarwanda bumvikane ariko nsanga ahubwo niko kubikora abantu bakabona n'eramwe zikabona ko ngiye ndimo kuzirwanya ko ntashaka amahoro kugona ko bwara mayeri baza kunteri wanje ari kumva na iki gihe wari wihaza Oh, jewe mu buzima buriya ubuzima sinzi. Suko ngo nokwihaza ku buryo. Iyo umuntu afashe yuneme kintu njya mu wese. Urumva? Ingaruka wa magana ariko none se mubwire abantu benshi bapfuye. Ntabwo bari muri politique, ntabwo bari bazi n'icyo bazize. Urumva jewe nari mvuze nti amahoro uru Rwanda rwacu tugomba kumvikanisha abanyarwanda. Iyo match yarabaye murakina. Yabere inyamirambo match nziza cyane abantu buzuye. Warabona match ya volleyball bwo nantu bari 10,000. Yeah. Yes, yarabaye. Nuko ukomeza gutyo rero byo. None ubwo nyine bigenda gutyo bituma ngira none n'ereza umugore wanjye muri Congo navuka na kuri Goma mwareza none abana kuri Goma Goma hano ariko numva nta mutekano mfite. Kutaki ya mirongo itariki ya gatatu zo kwa kane n'1994 nibwo navuze icyemezo nti aho bigeze noneho reka ngewe merure nsanga FPL ngenda ngiye yo nzi ko nzamara iminsi bike nkajya ahanze ngeze nyine intambara yatangiye genocide bayitangiye ngewe genocide itangira nari ndi hariya ku murindi uri kumwe na FPL nyuma muri 2004 nibwo numvise bamubwira ngo ndiye kuba ministre birantangaza kuba kumvaga nta n'agatekereza gato nari mfite kugira ngo njye muri politiki niki utajye wibagirwa mu gihe wari kuri iriya ministeri y'umuco na siporo navuga ngo uri umuntu navuga ngo wabaye popira wakunzwe n'urubyiruko cyane ku giti cyawe niki utajye wibagirwa no hari utuntu twinshi twagiye tuba byinshi cyane nk'amazi umuntu yamaraga tutaryamye nk'igihe batobazaga bavuganaga bari kure ndi hano nta muntu mfite ujya kubareba kuri telefoni byose bigakunda bakaza hano mubaye nk'ikintu cyiza hari ibintu byinshi twagize dukora nagiye ngira ibihe byiza cyane n'akantu keza cyane wumva utajya wibagirwa by'umweru sinzi ni byinshi ni byinshi ari utuntu twisi nagiye twagiye tubanzwa n'igituma umuntu nyine yumva agenda uteka mu gitondo byo kukavuga uti kanongereye ngi kuko hari ibintu byinshi buriya mu buzima nicyo kintu ngenda nkunda kukubwira abantu ibintu bibi zaje byibagirwa ibintu byiza zaje bituma wubakira kugira ngo ugere ku bindi ariko ibyo bintu bibi kubyibagirwa no kuvuga ngo bigutere biguhe isomo nicyo ngicyo navuga naho kuvuga ngo akangaka numva kumara imyaka 7 ahantu ntabwo bavuga ngo hari ikintu ngicyo buri munsi aba hari surprise kandi njyewe uko nkora uko nameze mashaka gutega udushya njyewe ndi umuntu urambirwa vuba iki nta kintu gise kibayo nta kintu gituma nyine adrenaline nkuko babivuga mu gifaransa izamuka umva numva ubuzima bubishye so ivuga gushaka akantu gahora kari exciting bari bagushyize kuri ministeri navuga ngo igendanye n'abajene n'urubyiruko ndetse baza no kukwiyumvamo mu bigaragara so ikintu ubona ugomba kwiga gusa ukavuga uti okay kandi ukagumisha ibirenge byawe ku butaka ntumve ko wabaye igitangaza n'icyo ngicyo numva navanye mu ngicyo cyo kandi numva cyabuko tuzuye mu buzima hari bizamuka hari bimanuka hari bigenda gutya cyangwa no kubura iteka umenye ukuntu ugomba kugenda ubicamo byaba ari bibi ukavuga uti okay byaba ari byiza ukavuga uti okay cyangwa ubwa ukagumya kuba wowe ntuhinduke cyangwa ngo ibyo huye nabyo biguhindure ari kumenya kuba warabaye mu sportif ni kimwe mu bintu byagufashije cyane kandi iyo ngiye sinzi najya nkubivuga n'abasport n'abantu n'abapolitisiyo mu Rwanda bakiri bazo kuba abasportif
ntabwo twari kwageza hariya kuko mu sportif ugomba kumenya gutsindwa iki ni kintu cy'ambere nta na Messi ureba wabare ufashe ballon d'or ya gatandatu yatsindwe match nyinshi bora nta gikombe cy'isaratwara kandi afite ibiko afite biduza zira ballon d'or eshatu nta gikombe cy'isaratwara ukuvuga ko atsindwa ariko ikibazo umuntu agira uri kintu cyagukubita ukagendera koya njewe niba mpuye n'ikibazo kingufuzo kugirango nongere ndebe imbere no gutse no muri afite cyo kwabuganye byo sport yafasha nyina tennis ubwiye minsi nsindwa actually bazita rutse niyo nsinda ariko nacyo bimbwiye match irarangira I forgot what are you numuntu kwatu hariyo twakinye ariko zurangaga yo bibona nko bafana bo mu Rwanda ikipe gatsindwa karwara umutima umwaka wose no ubuzima burakomeza ubuzima burakomeza bimwe mu bintu bifasha n'umuntu kugira ngo ubuzima bukomeze bigende neza n'ikintu kitwa kwidagadura minister cyangwa ambassador Joe widagadura gute yewe se buya ikintu cyose urafukibona mu myagadagadura ndetse n'akazi kanjye ubwanjye akazi ubwako kwakunda novongo akazi njyewe akazi ngiye akanjye akaba ari fun mba numva kanshishije kuryo nkabona mu fun kada kazi kose nakoze mu buzima kose numva harimo kwidagadura ndetse numva ufata akazi gutyo ubwo kwa kazi katazakurambira sinjye amenya ku cyumweru sinjye amenya kuwa mbere sinjye amenya kuwa gatandatu iminsi yose njyewe irasa urumva kazi kose nakoze niko bimeze ngikora muri Burayi Rwanda mu ICT numba ye ministre numba ye ambassador mba numva akazi kanje ari fun ndagakunda icyo ni kimwe ikindi kuki kwigubaza inzu umunya kubera iki seka apre to guseka nta amafaranga bigutwara nta ngufu bikwaka uziko bavuze yuko inuza imitsi umuntu akoresha seka wigeranyije niyo ukoresha wazinze umunya bikubyishuro nyinshi guseka rero bitwara ingufu nkeya kurusha kurakara ikindi kandi urakarira umuntu akora ugira muzigo ku mutima kandi we ntacyo nibona nta kintu bimubwiye hari ibintu byinshi usanga tugomba kutajya duhindura bivuze ngo nta kintu kiye kigutera stress stress niyo yaza ntago umenye utibiye kuko kumita mvuga nti ah after all hari ibindi byiza so niko bigomba kumera n'akazi dicara nkavuga nti ibi bigomba kugenda gutya ikintu cy'ambere no guhora umenya amfite akazi nako ni nka sport no kwiga uko ikirere kimeze uwo mukina nawo kwameze ingufu ufite ngo uhora ubikompara ukareba ufite ku ngombo kugenda wiyamere ugenda urusha birashoboka ko kugira ngo ubuzima bukomeze bigende neza hari amahame runaka nkata tugenderaho mu buzima iya mbere ni byiza biri imbere iyo ngiyo nicyo ngibyo kandi wa mugani nta kintu duza ya pastor Rickwell yavuze ngo sibo mana urumva nje nzi ko imana yanjye niyo umuntu yaba yampambye imana itaravuga ngo genda sinzagenda I know that. Icyo ni cya kabiri. Icyo ni cya kabiri. Icya gatatu ba buri wese. I know. Utarebye ngo afite amafaranga, utarebye ngo areshya gutyo, utarebye ngo ava hangaha. Kubera ko ubuzima nabaye mu nubwo ntashaje cyane, ariko experience ifite. Mufite imyaka ingahe? Ubu ngubu eh ntaje kuba igikwerere. 55, 55. Nayujuje ejo bundi mu kwa 10. Ariko urumva iyo ubona ibintu bigenda biba ugasuzugura umuntu hari indirimbo wenge muzika wenge muzika ivuga ngo mwanaume kama hajakufa usimuceke niba kuvuga ngo niba umuntu akiri muzima ntukamusabe kuvuga ko ntuzaho bwirageze ibimwe avuga ngo gisi ni gatebe gatoki that is it ubuze muri imyaka yose nabayeho namonye abantu ukabona umuntu yari hariya kujya kubona ukabona hari ari gusabiriza cyangwa umuntu arimo gusabiriza rero ukabona ni boss so kintu cy'ambere ugomba kubwira umuntu ushatse kukwirata ariko ni ukwirata hari n'igihe ngiye nibaza cyane mu Rwanda akunda kuba ngo anyiraseho umuntu akwirataho gute no seriously umuntu niba umuhaye ushaka kumureba cyangwa ugashaka kwatira attention kugira ngo umukurikirane ibyo byose ngo akwiraseho
kandi cyo kintu iyo complex turagira nkaje nk'ahantu haza nambaye gutya nguje kutwirataho nonse nakwambariye nje wiyambariye wabikunda utabikunda cyo on problem aho ngwa twirataho iruka sanga bibaye issue yeah nacyo buri bya ndi president yavuga ngo service yacu nuko muri service ntabwo wowe wishira muri mwanya w'umukiriya cyangwa ngo umve umukiriya akeneye wowe uramure ugatanya kuvuga ngo ngo ahangwaze kunyirataho ambassador niki cyakobaje cyane mu buzima n'uyu musu tajya wibagirwa aha ibyo ngiyo byo sentike tutari umunyarwanda byabaye muri 94 genocide yakorewe abatutsi yarambabajije kubera ko nabonye ari ibintu ubona bize gutya wa kubera abantu bake bikunda urumva bakagira ngo bapange ibintu bituma abantu bashira kandi nabo ntibyagwa amahoro urumva ariko nk'icyo kintu kubona igihugu cyose kijya muri ibintu nk'ibyo ngibyo ukabona abantu bose babuze umutekano yambabaje cyane niki cyagushimishije cyane rero kurenza ibindi byose ikintu cya mbere kigushimisha umuntu wubatse kubyara kambwiye mfite impamvu y'ishuri ebyiri ndarongoye ndi muto cyane na madamu ni muto twarongoye tungana madamu aduta iminsi itanu yavutse kwa mbere mvuka kuwa gatandatu twabyaye impanga kabiri ariko impanga za mbere zivuka ntabwo twatuzi ko ari impanga nari mu Bufaransa niga we abyarira mu gihugu cy'abaturanyi kwa nyirakuru ahitwa Igisoro nta telefoni zari ziriho umva papiri zago ntizabagaho hari telefoni zazi ni fix mva muri campus muri university njyewe noneho narabwiye abantu inshuti zanjye bo babaga ku ruhande so bafite telefoni mu rugo nkabwira mu rugo kuko mu rugo bari bafite telefoni nabwira papa na mama ni aramuka umwana avutse muza telefone kuri iyi nimero nabo baze kumbwira madamu ntabwo yazi ko twita impanga igihe bagomba kujya kubireba yagize ikibazo noneho agiye kubyara nubwo abwira turaza kubyara impanga ziravuga zivutse batumya i Kigali batelefona aho ngaho nigaga i Montpellier kuri uwo mugabo w'inshuti yanjye njye nagiye gukina volleyball ngarutse nsanga ku muryango wanjye handitseho ngo congratulations ngo wabyaye ariko mbona yashushanyije agahungu n'agakobwa zarifu urumva bya bindi bavuga ngo maratonze ukuntu umuntu wayihimbye abigenjeje maratu yagiye yirukanka apfageze aho yayiga bakujya nanjye nagenze narirukanse nk'ibirometero nka 15 ngo njye kureba umuntu mbwira nti kuki wanyitishije amatsiko ni umuhungu n'umukobwa yeah ariko no ni bombi impanga urumva iyo ni surprise mu buzima ya ewari yahataye urumva ntabwo urumva rero ni ikintu dabor okay madamu warabyaye uri umwana w'umunyeshuri hacho twa twa ni Maria kwako twimariye nyuma urumva ambassador Joe yari mufuto yigeze kujya hanze ateza saga cyane biye bintu bavugaga ko iki uzaje kureba uzaje kubireba muri juste nkubira kugaga muri archive itindi nta nanjye kuvuga mu cyongereza ariko nta kintu bya ntago byira kintu byankoze kwa ko naga ni montage urumva ni montage bwo ni ibintu ni photoshop bari bazi ni ibintu kugira ngo babeshe guhimba izo histoire ariko nyuma baragaragaye nibigucintege oya cyane ibyagucintege budget tu